w'umukire atashobora kumpa akagaciro gatangwa n'Imana. Haleluya. Nukuvuga ngo rero ibi byose biva mu mbaraga z'amasengesho. Maze iminsi ndimo kubwira abantu ngo agaciro ko kwihangana ngo nuguceceka mu gihe umutima ufite ibikomere bivuga. Ubu nko mu rugo yaba ari kureba ikiganiro cyanjye nicaye imbere ya televiziyo abantu bose bari kundeba. Shabase uyu ni wa mwana wacu Imana ikakubonamo nkaho umuhaye tu. Imana yonyine ikazi kuvuga ati nkingiye kuri nkingiye kuri risengesho umukozi w'Imana senze. Hari ikintu ngiye gukora ku buzima bw'uyu muntu. Ariko umuntu akumva yuko niba umwitabaje kubera akazi ko nta mafaranga ari buguhe cyangwa amadolari ari buguhe. Eba n'ukuntu mbayeho ndakumenyesha ko nize ngiye ngira mu wakane nigana umwenda usanzwe utari uwishuri. Si ikintu gikomeye. None mba no mu muryango wo kwa mama batankunda. Ariko ndashimira Imana ko inkunda. Imana ishimira. Ikambwira ngo nzakugirira neza nkumva ntago bizakunda. Nashingira ko nambara umwenda umwe kuva ku wa mbere gushyika ku cyumweru. Najya no mu rusengero. Ariko kankumbwire kanshima Imana kantu gato Imana yakoze. Ndashima Imana ko nigeze njya mu rusengero. Namba umwenda wa mugwe. Ni wowe w'inyamaswa. Mu butayu udatuye hari hege y'urupfu. Uzikurinda. Mana we sumuhanuzi ntavuga Imana arereko hari abantu berekwa kubwa amaso yabo ariko batazi mu mwuka icyo havuze. Naragiye ndacumbika ijoro rimwe mwiki yarambwira ati nsanze uri mwiza wantwarira umugabo mu gitondo nze kubyuka ntabaruza ntabarundabaye nuzansubize mu mibabaro yanjye. Uvuye ngo umubabaro ndi kuwuta ntabwo ngomba gusubira iyo mvuye ahubwo ndakomeje imbere. Oya ni ukuri. Oya none ubwo hari undi waremye ngo isi y'imibabaro turi kuyisiga nyine imibabaro iri kurangira dukeneye ibitadutera imibabaro nyine nase umwe ubuzima yabayemo umutera umubabaro uri kumva irembo ryera TV irembo ryera TV ba amakuru y'umurwa uri kura hatagera ibyago kandi umucyo n'umwana w'intama niringiye kuzinjiramo. Ndagira ngo mwese tubasuhuze nshuti bakunze b'irembo ryera abari kure abari hafi ni ukuvuga abari mu mugabane w'Amerika no mu Burayi abari muri South Africa mwese tubifuriza umugisha w'Imana. Reka tugaruka hano muri Kigali abari muri Kigali ndetse no mu ntara zose z'u Rwanda tubifuriza ibihe byiza. Inshuti zacu ziri hano Bujumbura tujye tubona batwandikira hari n'abari hano Uganda ubwo ni Kampala hafi hariya za Nakasero rwose turabishimiye cyane ntanirengagije n'abantu bari hirya Uganda abita za Kiyindi bakunda kunyandikira akavuga ati turabakurikira gatanu kuri gatanu. Reka tuzamuke hano Masisi ahantu hari inshuti zacu abantu bari hano Minembwe mwese mwese ifura zacu turabasuhuje. Hanyuma ariko ab'i Bujumbura bashobora guhitambwira ati kuki utavuze kuri Tanganyika n'umukeke wahariye ariko wa mukeke nariye ni sawa mwagize neza cyane ndabibuka cyane tudufitanye amateka cyane aba bantu bari mu cyarama mu kibitoki hariya hose mwese muri inshuti zacu. Reka dusuze uyu muntu uri hariya bategera imodoka hano bita kwa Siyoni neza neza hariya i Bujumbura hariya rwose nakundaga kuhagera nkicara nkanywa gakawa kandi uwo muntu azwi ku izina rya WhatsApp n'abantu bari muri Amerika no mu Bwongereza baramuzi yakoze izina cyane Imana imuha umugisha. Reka rero tuza hano muri Tanzania tubasuhuza namwe abantu bari ku nkengero zacu duhanye imbibi mwese mwiyumve mikaze turi kumwe n'abakozi b'Imana n'abahanuzi n'abantu Imana iri gukoresha ibintu bikomeye n'abantu Imana ihagurukije na turi kumwe n'abantu beza cyane namwe murabona kuri kamera zacu tubifurije ibihe byiza mu bakurikire Imana irabatumye kandi irabakoresha. Wowe uri kutureba reka tukubwire ukore subscribe ukore na comment ndetse nibinagukundira umwuka nabikwemeza unakoresha ya ariko komeza ubane natwe. Ndagira ngo tubanze tubasuhuze rero turashuhuje abakozi b'Imana murakoze cyane muratwekirije turabishimiye hano ku irembo ryera kandi ngo babahaye ikaze kubera urukundo babakunda natwe turabakunda cyane. Amen. Hanyuma mwatangira mutwibwira amazina yanyu ku batabazi duhereye aha iruhande rwanjye. Nitwa Uwamahoro Chantal ndi umuhanuzi ushima Imana kandi ndi umwana wayo ukora ibyo yishimira ibihe byose ukora ibyo Imana yishimira.
ntego. Nicyo kivugo cyawe. Nduvura intore y'Imana. Akandi. Haleluya. Ndumugore wamaga mu gihe abandi bicaye. Ngakora ibikwiye kandi nkubahisha izina ryayo. Leta. Banicaye gusa cyangwa abandi baryamye. Ntabwo nabimenye ariko cyane abantu baricaye bameze nk'abantu barimo gahujya ukuntu ariko ndashimira yari kiduhagaze. Bibagiwe Imana. Bameze nk'abibagiwe abandi bari mu bintu by'inyungu zabo ariko twebwe inyungu zacu twazihaye Kristo. Mwemereye Imana ugikorane nawe. Turabona hakurya turi kumwe n'undi mukobwa mwiza cyane nawe umva yajyanishije bikaze ariko reka atangira twibwira. Ko kantu ntabwo ari keza. Ya nitwa Uwamahoro Alice, nyuma abantu benshi bamenyere ku izina rya Samantha. Nanjye ndi ingaragu itigaragura mu byaha. Ndi umukobwa Yesu yahamagaye mu gihe nk'iki ngiki. Ubwo benshi bari mu buyobe cyangwa se bari mu bidafite umumaro. Ariko ndashima Imana yuko yampamagaye mu gihe nk'iki ngiki. Nkaba nicaye ndimo nshima Imana. Mana rero nishimwe kandi turishimye cyane kuba turi hano. Kubera yuko ibi ngibi wasanga Imana yarabivuze kera tutari tuzi yuko n'igihe nk'iki ngiki bizabaho. Kuko nkanjye amateka mfite ntabwo nyemera kuba nari kwicara imbere ya kamera. Urebwe n'isi yose. Ndebwe n'isi yose n'amahanga. Aka ngaka rero ni agaciro ko gusenga. Turabashuje mu izina rya Yesu. Ni twebwe tugiye kubana namwe kandi Imana y'amahoro iduhana umugisha. Amen. Ya, reka rero tubahe ikaze nyine mukomeze mugubwa neza, mushobora gutangira musenga, mutwinjiza mu kiganiro cy'Nyirizina, aho tugiye kuvuga cyane cyane ku kugira neza kw'Imana no gutabara kw'Imana n'imirimo y'Imana. Utwibutse Mana amasezerano, tumenye yuko utayuzarangira. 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 Yengo butayu bw'ibibazo, yewe butayu bw'amakuba, yewe butayu ubutayu. Utwibutse Mana amasezerano, tumenye yuko ubutayu buzarangira. Utwibutse Mana amasezerano, tumenye yuko ubutayu uzarangira. Turagushimiye Data wa twese mwiza. Haleluya. Muririmbye umwe yuzuye umwuka wera, araririmba aravuga ngo uzatwomora inguma kubera yuko uri taya binistante gone. Uri Uwiteka Kristo. Yuzura umwuka wera baravuga ngo kera abakwiringiraga bose ngabo ngabo bari mu mahoro. Halarabini forest aya ngo tugufite nitwifuza undi murengezi. Arakomeza ararimba aravuga ngo kera abo ngabo bakwiringiraga, abo ngabo badukurikiye muri aka kanya, babandi bemeye gusiga imiryango bagasiga ibyabo bakagukurikira. Ngabo ngabo bari mu mahoro ngo tugufite nitwifuza undi murengezi. Haleluya. Undi yuzura umwuka wera, arangije aririmba neza aravuga ngo kuri ubu njya ngira amahoro mu mutima, ngayo mahoro nyahawe na Kristo. Aravuga ngo atemba nk'uruzi ngo ariko abisi ntibayazi. Aravuga ngo icyama ngo ukaba uyahawe nawe. Turagushimiye rero, ni wowe murinzi wo kwizerwa, watubereye byose, utubera amagare, utubera amafarashi, waturwaniye intambara tuzi ndetse n'izo tutazi. Uri Imana ivugira igihe halarabini forest aya.
watubereye maso uturwanira intambara tuzi nizo tutazi watubereye imana kumanywa utubera imana nijoro watubereye imana kuzuba utubera kuturengera enesta kide borestaya wabaye imana yacu ababyeyi baturetse urwanda rwacu ubi imana yacu famiye zadutaye wabaye imana yacu twiringiye abakomeye bagiye ariko mana wabaye imana yacu mu gihe twari tugukeneye twarakubonye mu gihe iby'isi byose twiringiye byabaye ubusa Kristo watubereye maso aya masaha turi imbere yawe muririmbye arahimbye arangije aragwa ngo utwibutse amasezerano ngo tumenye yuko ubutayu buzarangira ndakwinginze Kristo ubutayu ababyeyi barimo burangire ubutayu abagabo barimo burangire ubutayu abasore barimo burangire ubutayu abakobwa barimo burangire ngo tumenye yuko ubutayu buzarangira mana wawe uturinde kwibagirwa amasezerano kugira ngo tumenye ko ubutayu buzarangira himbazwa Kristo kubera yuko uri uwo guhimbazwa shyirwa hejuru kubera ko uri uwo gushyirwa hejuru mwanditse yaranditse ngo komanga ku rugi muzakingurirwa kandi ngo noneho hamagara hari uwakumva aya masaha turaguhamagaye kugira ngo mana utabare ubwoko bwawe ndakwinginze kugira ngo buri wese udukurikiye ahabwe umugisha n'iki kiganiro mana duhamagaye mwuka wera abari wuzu kiyobore twebwe turi abana b'abantu twavuga tugategwa ariko turakwinginze kugira ngo tukubere ibikoresho muri aka kanya urangurura ubwoko bwawe ndetse n'isi yose kubera yuko ugira neza urakoze kubera ko wavuze yuko mbere yuko twebwe tuvuga ibyo dukeneye wamaze kubimenya ibyo ubona byahindura imitima y'abantu bose bagiye gukurikira iki kiganiro biduhere ubuntu bwawe kandi biduhane n'abera bose mu izina rya Rataya Binistanse mu izina rya Yesu Alleluya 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 Imana nishimwe Imana ishimwe ubwiza bw'Imana bwururukire muri iki kiganiro Marayika w'Imana azabane natwe Jambo rata Jambo ridukura mu butayu budaturwa ijambo riratuzahura iri jambo ryawe iringiri rirera niyo mpamvu tutarisengera kubera ko ijambo ryawe rirera ahubwo turakwinginze kugira ngo mana udukure ivata mu kanwa kandi utwemere tukubere mikoro urangurura ubwoko bwawe himbazwa kubera kuri hano hantu ni izina rya Kristo amen imana nishimwe Mana nishimwe iby'Imana ikora biradutangaza na n'uwabimenya uko biri ariko icyo nzi ni uko iby'Imana ishaka ari Hari no guhimbaza
nishimbe tuzabibihumbi turamyumukiza tuzamuririmbira twe Babaze turishimye cyane ko twumvise muri mu mwuka mwinshi cyane iyi mwanya kandi tukaba tugiye kuvuga kugira neza kw'Imana n'imirimo Imana ikora Samata ubundi watubwiye ngo nkurikije kavukire yanjye ntabwo mba nduyu nguyu ni gute wabonye neza y'Imana mu buzima bwawe ni ukuvuga ngo ubundi njye iyo ngeze mu cyiciro cyo kuvuga Imana ntabwo nagira tape ndi butangireho niyo ndi busorezeho umva hari agaciro ababyeyi bambyeye batigeze bama agaciro famiye mvukamo itigeze ima agaciro na Bill Gates tuzi nk'umukire atashobora kuma aka gaciro gatangwa n'Imana Hallelujah. Nukuvuga ngo rero ibi byose biva mu mbaraga z'amasengesho. Maze iminsi ndimo kubwira abantu ngo agaciro ko kwihangana ngo ni uguceceka mu gihe umutima ufite ibikomere bivuga. Ubu nko mu rugo bari kureba ikiganiro cyanjye. Nicaye imbere ya televiziyo abantu bose bari kundeba. Shabase uyu ni wa mwana wacu cyangwa ntabwo ari we. Mbese nabubona ari nk'ikintu kidasaba kuvuga ati ibintu ntabwo bishoboka. Kubera ikibazo amateka y'ahantu mvuka. Nje ndu umuntu uvuka mu muryango w'abakene umuryango w'abatindi umva ntabwo natekereza ngo nari kuza gutura mu mujyi wa Kigali nta n'umuntu wo muri familia yacu utuye muri mujyi wa Kigali bose bibera mu byaro ariko kumva ngo Samantha ngiye ntuye mu mujyi wa Kigali mu rugo sinjye amamagara ngo ndabwiriwe sinjye amamagara ngo munyishyurire inzu ibintu byose bica mu nzira z'Imana wenda mfasha unize kureba bira gatoya mbanze nsome ijambo maze iminsi irimo riramfasha kandi iri jambo ndashaka ko n'abantu bose badukurikiye riri buze kubafasha ni ijambo ryiza cyane Imana imaze iminsi yarashyize ku mutima wanjye ndimo ndabwira abantu riri muri Zaburi ya 22 guhera ku murongo wa mbere ushatse unamfasha unansomere kugira ngo mbashe kurinyuramo nyine dukomeza n'izindi gahunda yego Zaburi ku murongo Zaburi ya 22 guhera ku murongo wa mbere nta kibazo ijambo ryiza cyane yeah Uwiteka akumvire ku munsi w'amakuba no ngo uwiteka atwumvire ku munsi w'amakuba no ku munsi w'ibyaha izina ry'Imana Yakobo rigushyire hejuru haleluya ikoherereze gutabarwa kuva hera ho rusengero aho ngo ikoherereze gutabarwa kuva hera ho rusengero Imana ariko iri jambo ubundi muri kuryumva neza ongera usubiremo neza gake babyumve neza ikoherereze gutabarwa kuva hera ho ngitwoherereze gutabarwa kuva hera ho rusengero Iduhimbaraga zivisiyoni. Yibuka amaturo yawe yose. Yemere n'igitambo cyawe cyoshye. Buretse hano hantu matinde gato. Yibuke n'amaturo yawe yokeje. Uzi ko hari abantu baba bazi yuko kumva ngo amaturo, kumva ngo kugira neza, akumva yuko kugira neza ari uko ari buza akaguha 5 cyangwa akaza akaguha 10,000 rekada. Uzi ko umuntu ashobora kuba babaye ukamusengera, kumusengera byonyine. Umutima ukanezerwa Imana ikakubonamo nkaho muhaye tu Imana yonyine ikazi kaba ati nchingiye kuri risengesho umukozi w'Imana senze hari ikintu ngiye gukora ku buzima bw'uyu muntu ariko umuntu akumva yuko niba umwitabaje kubera akazi ko nta mafaranga ari buguhe cyangwa amadolari ari buguhe akumva nta bundi bufasha afite kandi ni umukozi kandi muno minsi n'abakozi Imana bari kubikora ugasanga umuntu w'umukozi w'Imana ni umuntu uhagarara kuri teri akabwiriza isi yose ariko ukaba utamubwira ngo mfasha ugasanga arimo aravuga ati nta mafaranga ntabwo nakirirwa ngerayo ariko Imana ngo itwoherereze gutabarwa kuva hera h'urusengero aho hera h'urusengero ni isengesho ntabwo ari ibiguzi nta nubwo ari amafaranga dukomeze hanyuma baravuga ngo
iguhe umutima iguhe icyo umutima wawe ushaka yego ikohereze inama zawe isohoze inama zawe isohoze inama zawe zose tuzaririmbishwa ni impundu n'agakiza kawe ngo tuzaririmbishwa impundu n'agakiza k'Imana kandi kuva kubwizina ry'Imana kandi kubwizina ry'Imana yacu tuzerekana amabendera yacu n'uwiteka sohoze ibyo usaba byose usaba byose haleluya Imana ishimwe n'ukuri reka mbwire abantu badukurikiye muri aka kanya Imana yumve gusenga kwabo ibahe icyo umutima wabo ushaka isohoze inama zabo zose kandi ibuka amaturo yabo yo umva mbese ndagira ngo mbwire abantu ngo Imana ino zaburi irimiramfasha muri iyi minsi ndimo ndimo mfashwa n'ino zaburi ongera ntizaho gato ndimo mfashwa n'ino zaburi kukirima amagambo y'ubwenge wenda urabona harukuntu gutya tuba turi gukora ikiganiro ko hari umuntu wenda utari hafi ya ntuzi ariko amwambwanga ino zaburi aze kwicara isubiremo ayumve iyi zaburi uramutse uyumvisha uri mu bibazo uhita wumva ibibazo birangiye nkanjye iminsi nari maze iminsi nibere mu butayu burane mpamvu mvishe nahagurutse nimo ndima ngo Imana itwibutse amasezerano kugira ngo tumenye ko ubutayu buzarangira ntabwo ubutayu buzahora buzarangira rero mifatanya n'iri jambo iri jambo iyi zaburi reka banda nyisubiremo nanayisohozaho mite mbumbi no bibiliya buri muntu wese aze kuyisoma cyangwa se aze no kwicara avuga tena umurongo cyangwa kabiri wenda wa gatatu wamfashije amen ngo uwiteka kumvire ku munsi w'amakuba no kuw'ibyago izina ry'Imana ya Yakobo rigushyire hejuru ikoherereze gutabarwa kuva heraho urusengero iguhe imbaraga z'ivisiyoni yibuka amaturo yawe yose yemere igitambo cyawe cyokeje iguhe icyo umutima wawe ushaka isohoze inama zawe zose tuzaririmbishwa impundu n'agakiza kawe kandi kubw'izina ry'Imana yacu tuzerekana amabendera yacu Uwiteka sohoze ibyo usaba byose ngo none menye yuko Uwiteka akiza uwo yasize ngo azamusubiza ari mu ijuru rye ryera azamusubirisha imbaraga zikiza z'ukuboko kwe kw'iburyo ngo bamwe biringira amagare Aleluya ngo abandi biringira amafarashi ngo ariko twebweho tuzavuga izina ry'Imana yacu ngo barunamye baragwa ngo ariko twebweho turahagurutse turema Imana yo mu ijuru nishimye iri ni ijambo ry'Imana rero ryarimo rimfasha nemabona narindikishijemo kugira ngo rize kudufasha twese tuze gufashwa mu izina rya Yesu kandi ubwiza bw'Imana bukomeze kugaragaraho n'ukuri Amen. Yeah. Ariko turi kumwe na mahoro reka mahoro nawe tubwire ukuntu hari uko yavuga Imana hari uko ayumva hari uko yayibonye karibu banje gusuhuza abantu nabo baba barakomerekejwe n'abandi bantu Imana ibampere umugisha kandi bahe no kwihangana ku kintu kijyanye rero no kuvuga Imana turashimira yera ko yabaye ahantu imiryango yacu itaba ni ukuri pe mwene data avuze akantu gakomeye anyibutsa kera Ugamba Yesu shimwe ndagutangarije kumenya ngo hari ubutabazi bw'Imana uriwe kandi uje kubaka bivuga ngo mwami Imana amanukiye kukubakira nubwo twagiye tuvuka ahantu tutagombaga kubasha no kureba ngo izuba ryake tukiri kuri pe ariko iyera yari ibizi ko tugomba kuzakura twamara gukura tukava mu ntara z'iwacu tukagera mu murwa cyane nge ko nari nafite amakuru ko mu gihe cyanjye cy'imyaka 17 ntazaba nkiba mu cyaro haleluya amina rwose nari mfite ayo makuru ariko nareba ahantu ntaha nareba n'ukuntu mbayeho ndakumenyesha ko nize ngiye ngira mu hakane nigana umwenda usanzwe utari uwishuri si ikintu gikomeye none mba no mu muryango wo kwa mama batankunda ariko ndashimira Imana ke nkunda Imana ishimwe ikambwira ngo nzakugirira neza nkumva ntago bzakunda nashingira ko nambara umwenda umwe kuva ku wambere gushyika ku cyumweru najye no mu rusengero ariko kankumbwire kanshima Imana kantu gato Imana yakoze ndashima Imana ko nigeze njya mu rusengero namba umwenda wa mugwe n'inyogo ku rubyara mama yego siko bamenya yego mama wacu awo nyamborera mu rusengero yo Imana ishimwe ko ubunange nakambe ko ndi muntu. Rero shinga Imana ku icyo gihe yanyambuye umwenda mu rusengero. Ndimo ndaririmba ndi umuririmbyi. Nambara imwe akenda k'ishuri gatoya, gato cyane gato.
ndaseba mbona ko nsebye ariko mbwira imana ngo ugaragaze ko ntasebye aho ugaragaze ko kuboko kwawe kukindiwe nibwo munsi yambwiye ngo nzakujyana mu murwa abantu bose uzajya ubaha ku myambaro imana ishimwe abanyambwa gitenge nsigaye baho mwana haleluya cyose ikintu imana yakoze ikindi kintu nari nshatse kuvuga ndashaka kubwira abantu bashatse nabi bihangane ntago ari ibyabo bonyine ni iby'abantu bose kandi ntago kuba warashatse nabi bivuga ko ari uruhare wabigizemo ahubwo ni igihe cyawe nicyo nari nshatse kuvuga rero urumva ko nakumwe ko nakuze nabi navutse mu muryango udashyitse biba ngombwa ko ngenda ikiga ndashima imana ko nsigaye nambara umwenda n'ejo nkambara undi n'ejo ubundi bantu nyine bikabatangaza no mu muryango wanjye byisigaye byarabacanze imana ishimwe rero icyo nari ntangaje abantu bashatse bikaba byaranze pore pore pe mwihangane dufatanyije amasengesho ndimo ndabasengera mwihangane icyo nari ngiye kubamenyesha ntabwo imana ikuraho umuntu kuba yarashatse agataha ari uko abigizemo uruhare ndashaka kumenyesha ngo hari ubuzima imana ibanza kukwinjizamo kugira ngo nikugeze ejo hawe handi uzamenye kubwira abandi rero nihereyeho nashatse sinava ngo ni neza ni nabi nashatse narindushye nk'uko nabikubwiye mu buryo bwo kwiyahura kugira ngo ndebe ko naruhuka ariko biranga birongera biranga biranga ndagerageza mbona ntabwo bikunze ndaniyoroshya pe nkwitwara neza ndasenga yo kwiriza ubusa ikambwira ngo izi nzira waciyemo ntabwo zarizo bivuge ngo n'ubundi ntawe ufite haleluya ariko ndashima imana ko nabanye n'umugabo nambara umwenda umwe abyuka akagenda akazataha nyuma y'iminsi irindwi muri iyo rindwi nanjye ndimo ndasenga ngira umwenda umwe nawatanguriye navanye aho ngaho numvaga mfite ibibazo ariko nshimye imana ko uyu mwanya turimo turavugana ntabwo igisubizo ari umugabo igisubizo ni kirisito haleluya nk'uko byagenda kose rindira igisubizo cyawe niba yagiye none imana izanye ubundi butabazi buturutse ahandi ndagushimiye yuko ukuri kuzi mugashyira imuntu hari ubutabazi bwawe burimo kuza kukureba nzi neza ko utazakorwa n'isoni nuko nabyumvaga cyane kandi pe ndabizi neza ko nubwo bari kure akabona ijoro ryakuze ariko nyiri ubutabazi aje kubarengera mani ishimwe samata iri joro ko riri kuriza abantu benshi ni ukuvuga ngo hari akanavuze ngo igihe abantu benshi bari mu gihe ariko babuze imbaraga zo guhagarara mu gihe no kwihangana niyo mpamvu natangiye mvuga ngo agaciro ko kwihangana ni uguceceka mu gihe umutima ufite ibikomere bivuga nk'uyu mubyeyi urumva ubuzima yaciyemo ibaze kuba ufite umugabo ukajya uhora mu mwenda umwe witwa ngo warashatse n'ubundi bitwa n'uko wakabaye waragumye iwanyu nubwo mwari muri mu buzima bubi ariko urumva imana yamuhaye imbaraga zo kwihangana kugira ngo aka kanya aba yicaye imbere y'ahantu arimo araduha ubuhamya ndababaye cyane ariko avuze akantu ahita numva nkoze mu nkokora uzi yuko njyewe navuye mu rugo ntazi i Kigali njye nk'igihe i Kigali urumva numvaga ari ahantu harenze ari ahantu haba abakire numvaga nta miyenzi b'i Kigali numvaga nta bihuru b'i Kigali numvaga nyine ari ahandi hantu buri nzu zose ziri mu gipangu ari ahantu mu bakire njye noneho nk'igihe i Kigali urumva nta kazi ntaki navuye mu rugo ntorotse kuko nabonaga ubuzima byaranze mbwira umubyeyi nari mbonye twarasenganye ahantu ndavuga ati wamfashe basi ukanshyira mu rugo iwawe byibura ukamfata nk'umwana mu rugo ariko igihe nshatse kujya gusenga ujye undekanigende ntukampembe basi umfate nk'umwana mu rugo mbega wasabye akazi ko gukorera ibiryo ubwo ni ugukorera ibiryo ariko nababwira ati umva gusenga mujye mundeka basi ngende uyu mubyeyi aravuze ngo yambaraga umwenda umwe mpita nibuka uburyo najyaga gusenga nambaye inkweto zidasa nkajya gusenga nambaye inkweto ifunze indi ifunguye nabuze inkweto ariko nkumva sindi busibe amateraniro nkavuga ati ndemera njyewe nambaye inkweto zidasa kandi ndi mu rugo rw'abakiri rw'abakirisitu agaciro ko kwihangana ni uguceca ku mutima ufite ibikomere bivuga uyu mubyeyi yarihanganye yabaye n'intwari uri kumva kujya gusenga wambaye inkweto zidasa byibe nibura no mu rugo nubwo twari abakene ariko se nigeze njya gusenga nambaye inkweto zidasa ariko nazambaye ndi mu mujyi wa Kigali kandi narumvaga ari ahantu harenze ho mu rundi rwego kuki wabaga ahantu wabaga ntiberekwaga se bari abantu basenga bafite icyumba cy'amase ntabwo njya mbeshye njyewe nivugira imana inahari ku ruyenzi nasengeraga ahantu ku ruyenzi icyo cyumba ni ahantu cyabaga cy'amasengesho uwo mugore n'umugabo nibo bari bakiyoboye aho muri urwo rugo nabaga mbona abantu b'abatumishi ni nayo mpamvu nagiye kubasaba kuba numvaga ari abantu bazambera umugisha ariko kumba imana yari injyanye mu ishuri ryayo kugira ngo inyereke yuko uyu muntu mutari abana ntabwo ushobora kumumenya inkweto igacika nabaka igiceri cya 50 cyo kudodesha bakayanyima kandi atari uko bayaguze bakakubwira ngo ikize
nabanguye amafaranga kamwe na amafaranga hari nkaje gusenga nambaye inkweto zidasa ubwo babaga bazi ko ndi busigare mu rugo ku cyumweru mbasigarire ku rugo ariko simbe najya gusenga mbese mbe nk'umukozi wabo ntajya mva mu rugo mu byukuri nibyo naje nshaka kuzanjya gusenga ntabwo banyemeraga umwanya kujya gusenga najyaga gusenga nambaye inkweto zidasa ariko mu gihe gikwiriye Imana ibonye kwihangana kano gaciro ndimo kubabwira ko kwihangana Imana ingirira neza ariko narabwiye ati Imana basi byibura nuntabara uzanabara unabaye ntuzansubiza irode bari ndashimira Imana ko yanabaye ntabaye kuva nava mu rugo rugo Imana yarambwiye ati ishuri ryawe rirangire hano diploma murayitse narihanganye ndugu yangu umuntu wese kuri iki kiganiro biragoye kugira ngo ubure umwana w'umukobwa umbwire ngo uzambara inkweto zidasuje gusenga ni ikintu kigoye ariko njyewe narihangana nayifite umutima wo kwihangana nkavuga ati niba koko Imana iri kumwe nanjye nkuko uri muri umwanditsi yanditse avuga ngo izi nzira nyuramo ngo nimara kungerageza nzazisohoka meze nk'izahabu nzavamo meze nk'izahabu iryo niryo jambo ryonyine nari niryo jambo ryonyine nari nzira muri bibiliya ngo ni izi nzira nyuramo nimara kungerageza ngo nzavamo meze nk'izahabu urumva aho hantu naciye iyo hataba imbaraga za Kristo haleluya ngo habe n'imbaraga zo kwihangana ntabwo nakubeshya ubuzima bwanjye ntabwo mbanza hano bwa ariko hano wadukuye ni wabo w'inyamaswa mutayu datuye hari hegeye urupfu uzikurinda mana we naho abarinzi barorera n'umudugudu wawurinda uri kumva rero reka tubwire abantu nyine bihangane urumva hatabaye imbaraga zo kwihangana umugore uri kureba iki kigano cyangwa se umubyeyi ntabwo uru rugo yaruraramo n'umukobwa ufite agahinda nk'ako wenda naciyemo ntabwo yashobora kubishobora reka tubaze shatari yeah shatari wowe mu byukuri iyo uvuga ati rwose hari abantu bananiye kubaka wowe ntushobora kunanira umugabo ubu uyu munsi nawe akaba ari ahantu aritanga icyifuzo akavuga ati mana ati narakubonye njye nakomeza nyibwire ku buhamya nge ndumva ndi gufasha ako kantu uvuze ni keza nyine niho handi hari n'umugabo nawe wasenze imana wagendesheje cyo nishatse ko mbo ntarageraho cyane nari nshatse kugaruka ku muha pole muhaye pole cyane ku bakobwa bambaye inkweto zidasa imana imumfashe ni kuri pe mbo njyewe ndamwibutse neza ko cyangwa se ndashaka kumuha akantu gatoya njyewe ntwite ndaye umwana wanjye wa nyuma mfite abana batatu umva ko ndi mukuru ndakuze wendaga gusaza ndimo ndajyayo uracyari mutoya amavuta y'imana aracyamuriho ntabwo wabimenya umwana wanjye wa gatatu umugabo yansize dufite periyode uwo munsi twagombaga kwishyura ariko tutari bwishyure nyine urumva twagombaga kwimuka nari mfite inda y'amezi abiri umugabo yagusize muri periyode uracyari igendera agenda nanjye nagiye gusenga burya abantu basenga mujye mwihangana nshuti yange nusanga hari akantu kakomeretse mu rugo jya ukomere ubwire abantu ati hari impamvu imana yemeye ko bibaho nari nagiye gusenga nsanga utuntu twose yatuzinze nta kantu na kamwe yasize arangije n'imyenda yanjye arayitwika rero vuga ngo nangwa nawe baranamucumbikiye njyewe nabaye samuduha nta muntu utabizi waharaha mu kagarama amezi atandatu ntwite uba mu kigunda mba mu gihuru mbwiriza mu gitondo na nijoro abana se bakarara ubwo rero mbumbajije abana naho nakuma umwe yabaga kwa runaka undi yabaga kwa runaka ntago mbizi nuko baragize rero namaze amezi atandatu mba mu gihuru n'inda icyo nanjye ndumva ngo pole nagiye gucumbika ahantu imvura nyinshi numva amatwi yarazibye umupasiteri yewe yari na mama wa pasiteri si umuhanuzi ntavuga imana arereko hari abantu berekwa ku bw'amaso yabo ariko batazi mu mwuka icyo havuze naragiye ndacumbika ijoro rimwe bukeye arambwira ati nsanze uri mwiza wantwarira umugabo mu gitondo nze kubyuka nawe wagiye tuvugishije ukuri ushingiye ubuzima umuntu yari arimo yarakeneye umugabo ntawe nari nkeneye ngo ni waragenda gukoga afata ibitenge ugatambuka imbere y'umugabo muri saro ariko se ubwo nari koga gute kandi nkubwira ngo nagiraga umwenda umwe niwo nari nambaye bisanzwe nanicaye bisanzwe nari ntarabona n'uwo mugabo mu maso nari mpara ijoro rimwe irya kabiri abarambwiye ati ejo nzasange wagiye sinzagusanga ati umugabo wanjye aje atazakubenguka akagutwara ariko nshuti yanjye reka nkubwire ucumbikiye umuntu hari uburyo wabanza ukamuganiriza ukamubwira ati amategeko aba hano ni aya ngaya ubashe kuba wabyitwaramo gutya ariko ndashimira imana ko nabyaye umwana mba mu nzu ntabwo namubyariye mu gihuru nubwo bwose wumva nabaye mu gihuru ariko umwana wanjye namubyariye mu nzu imana aciye inzira urimo uravuga umubabaro wawe ariko ubu ngubu tuvuge ku mubabaro w'abandi papa shatari aramutse ahingutse
tukabwira ati se wakomerekeje Chantal bigeze mwenda kakageni kugeza ubwo umuta atwite atwite ukamusiga muri piliyave icyabiguteye niki ashobora guhagarara mu ruhande rw'akavuga ati mureke mbabwire Chantal nti mumuzi ati Chantal ndamubatuye ni mumuzi atashobora ko ari mu uhagarariye abantu mu byukuri ntabwo umutima nta kintu umutima wawe ugushinja cyatunye umugabo yivumbura umutima wawe ikintu ushinja reka nkubwira akantu gatoya ntago ikintu umutima wanjye ushinja nuko namenye imana ntago nicyo cyose tajyaga duhurizaho kandi nanjye kugira ngo nsimbuze imana umuntu nasimbuze umuntu imana kuko imana niyo ifite agaciro iyo umuntu umuhaye agaciro cyane ukarenza imana iyo imana ije ikazana uburakari bwinshi nubundi birapfa ariko iyo umuntu muretse ugafata imana ukayisimbuza umuntu niyo bikomeye iraza ikitambika rero ikintu navuga ngo kincira urubanza n'ubu nkunda kuvuga nkunda kuvuga kuki wemeye ko ngukurikira umugabo wanjye nkamubura kandi yaranshatse nkiri na moto nari mfite imyaka 17 numva ntari mutoya amategeko aramutoya ibyo byabayeho rero naramwumvise ndamuzi cyane mbo twege kureba ko ndamuzi cyane ku mafilimi ariko twaranahuye ngiye ndamuzi bisanzwe oya ntabwo twaganiye ngiye nganira n'abantu bazi imana cyangwa se nshaka kuyikumenyesha nari kumubwiriza ariko twahuye bisanzwe ahita agenda nange ndimo ndagenda urumva nta mwanya twabonye wo kuvugana ngo umubwire ati va mu byo wibwira umenye kristo erega muri esiteri harabivuze ngo none rero uwo mugabo tumukurikira reba urumva hari ibintu biri kugenda bisubira hasi nibyo ribu yabihagurukiye abantu barongoye abantu bafite imyaka 17 kandi urumva nawe ufite ikirego cy'uko umuntu imyaka gutanya abana batatu anagusiga muri priya ariko harakabura babaje disi uwo turegera aruta ribu kuko ikibazo cyanjye nakimugeje aruta ribu ni ukuvuga ngo ikibazo cyanjye nakigeza kuri ribu kikanza kikajya gushaka ukuntu nyine bakurikirana n'igihe nabikurikirana akakurikirana nabi ariko nyirijuru yabikurikiranye kuko ababireba neza rwose mukurikirane aho abantu bo nta kundi kuntu bamukurikirana mbo ribu najya kuri ikibazo cyanjye wenda ikanambaza ati kuki yaciye imyaka 30 kandi yakoze kuri 17 kuko ugeze imyaka 30 utarasigajeho ikibazo kera ubwo se nabasubiza ngo iki amategeko ari utarayamenya oya reka ndegere nyir'ibihe kuko niwe ushoboye none rero uyu mugabo agarutse umwuka akamugenderera akihana witeguye kumubabarira tumuhamagara oya oya hari amagambo abiri twavuganye na nyir'ibihe akimara kuri umukirisitu ukaba ugira utarayimbabazi uyu mugabo akaba ari uwawe imana ikaba aho yagiye iri mwigisha niki cyatuma utamwakira ngo umugire imbabazi kandi biriwe ngo nzakenyuza abandi bamenye nkenyeza ngo yarankenyurije ikenyeza abandi nange izakenyuza abandi nkenyeza oya nge ntabwo nziba nzafata ibishyitsi impamvu ntaziba reka nyikubwire hari abantu barindiriye batiyandurishije iby'isi wasanga muri aba urashaka umusore none kandi mu mugongo hehehe bivuga none se kuba umubyeyi ntibivuze kudategereza ibizima niba ushaka umusore w'imanzi ni bangahe imana yahaye abasore bananduta irabikora kandi yesu abifite uwo musore waba utamuhima oya ahubwo nzamufata neza uzamufata neza mukureho umubabaro kuko nzaba nzi agaciro k'umugabo wowe urafite abana batatu icyacumi uragifite none se hari igihe azaba nkunda avuga ati uyu muntu arase ni umunyamasengesho kandi ishingiye ko twaturanye n'imico ye ahubwo ujya ntwara umukobwa uzareka nitwarira uri akanyitwarira ahubwo ntibizakubangamira ubonye nyine nakoze irembo ryera rizaba rihari irembo ryera amakamera barayemeye ibintu byose ubukwe bwawe tuzaba uzabutahe rwose ariko nuko bizagenda kandi mfite n'amakuru mu rukundo warapfubye umva urukundo rwarapfubye muri wowe ntabwo nyine ari neza kubera icyo atari neza ariko ubwo se wagira igikomere wamara kukigira ukongera ukishima ako kanya habaho ibintu bishobora gutuma mbese ubwo hazaza umuntu wongera kungarura mu rukundo none ubwo uwo mugabo ntiyaba afite akazi ko gupfubura ibyapfa oya naza kubera ko nzaba mfite amakuru nzamutwara neza nzabyiyoroshyamo kugira ngo byihe uzabe wayakuye dufite umugabo utanga amakuru
Yesa tanga makuru afatika. Yesa guha umugisha reka turebe tubaze Samata. Oya nge ndimo ndifashirizwa nashaka komeze. Nge nkunda kuba nuje ndi kwimvira ubuhamya bw'abandi. Bigenda binzamura mu ntera numva ngenda njya mu bindi byice. Ndikumva ndimo gufashwa uri kubona nari maso. Uri maso ritayari. Nyi ariko Frank yararirimbye. Aravuga ngo ibibazo ufite ufite none nibwo buhamya gawegejo uvuga ngo ubuzima Chantal yaciyemo bwari ubwo kugira ngo akakanya barimo kudufashisha nkatwe dusigaye inyuma twumve yuko nta Imana itakuri umuntu nayo itamugeza wowe urashaka umugabo cyane naho urabona imyaka afite amwe murakunshaka ahubwo ari gutinda ari gutinda maratinda pe baranshingiye kandi atarakura yarakuze Gasamata afite 17 ko kunyita umwana ntabwo ubona ko ndi mukecuru oya banza ubwire Samata nta 17 ufite nawe urakabije ufite urabona ndi ribu ribu zigira 17 ribu ikurikirana ibya 17 oya njye ntabwo ndi umwana nk'uko ubivuga gusa umuririmbyi yararirimbye aravuga ngo isaha y'Imana ngo ntabwo izarenga ngo cyangwa sikurweho n'isogonda na rimwe ngo kuko Uwiteka anyuze inzira aho zitari ni ukuvuga ngo rero isaha y'Imana iyo igeze cyangwa igihe cy'Imana iyo kigeze Imana irakora niyo mpamvu twabonye tuvuga ngo Imana iduha imbaraga zo guhagarara mu gihe turimo buri wese afite igihe runaka arimo nanjye mfite igihe cyanjye ndimo ahubwo Imana iduha guhagarara neza mu gihe turimo kugira ngo izaze kudutabara isange duhagaze neza ugereranyije niba ukebuke igihe wavukiye ubwo ufite nk'ingahe oya byo ntabwo ari ngombwa ibyo ntabwo ari ngombwa ariko urabona ko nawe ndi mukuru hari amakuru yavumbuwe yuko abantu bari kugenda babeshya imyaka bakayishyira bakayishyira njye ntabwo nabesha njye ndi mukuru kuko ndi hejuru y'imyaka 20 urumva ndi mukuru ntabwo ndi umwana ubu ufite nk'imyaka nka 80 cyane ubwo nawe urabesheje ijisho ry'umubiri ko kuri kubona mfite 80 gusa nyine njye ndi mukuru tu imyaka iruzuye imyaka iruzuye rwose nta kintu ubwo biruvuga ntihazagira umuntu ugira icyo akukurikirana imyaka iruzuye ko kantu ntabwo ari sawa uri kugenda wongeramo naho hoterwa byaba kuri wowe oya njye ndi mukuru hanyuma ariko tubibutse ko gusenga ubwabyo birema ibyo birema ibitari biriho bikabaho inzira yo kugera aho ugomba kugera ni ugusenga ni ugusenga icyo narishatse kubabwira narishatse kubabwira ko Imana ibakunda birenze uko abantu babitekereza kandi iyo wikomeje ku Mana iragushumbusha mbese uzi impamvu Imana idukunda cyane urabona nk'uyu n'umubyeyi yahoza yivugira disi njye n'ubu ndacyari kubyibaza bane bamwe nakubwiye ati nashaka komeza avuge ndi gufasha ntabwo numva ukuntu umuntu ufite umugabo yambara umwenda umwe rega ufite umugabo reka agiye mvugira uyu mugabo ashobora kuba yari ari muri situwasiyo nta n'ikintu uri muri situwasiyo ukazana umugore ukazana umugore udashoboye no kumwambika urabona uyu mudamu ni umudamu mwiza ibintu yakubaza ni ibintu bihenze ahubwo reka nanjye mbanze nkubaze nk'ubwo ngubwo ufite umugore wawe uhembwa 100,000 niyo mugura nk'umwenda w'100,000 yawugaye ntabwo ukawuzana yawanga basi ukawugura rimwe mu mwaka ariko ukawuza uzi kubona n'umugabo imyaka 10 wigurira umwenda abyita urushako rwe ngaho ibaza ariko sipire buriya ko nubwo nge ahubwo turiha avuga ngo abantu bazitswe kigufiya turihanga haleluya bazitswe kigufi niyo mpamvu buriya ati nk'undi muntu twari kona none se yavuze ngo iyi iyo biza kuba ibintu kirekire urona yewe ni ukubura mu mbira mucanga nyine ariko iyo wazitswe kigufi ntabwo warenga uri nyine aho ngaho uri mbese ubu ihene bayizirika ikiziriko kigufi ntabwo yarenga nyine aho wayisize ariko ari kirekire ihita ijya mu bigori bya makurata ikajya mu bigori bya runaka ahantu hose irajagajaga gusa ariko uyu muntu urumva n'umubyeyi Imana yamuziritse kigufi ababyeyi bose batawe n'abagabo ndabihanganishije cyane kuri noneho ko iyo wamaze gutabwa n'umugabo ubu uhita uhindurirwa n'izina niba utarize uzaryumva bamwe babyita ngo aha hari amazina dufite arahari menshi mwiba abantu oya nangwa niyo waba wamwibye burya wibye ikintu uragitahana ariko wa noneho uzi kuba bakubwira ngo oya uzi noneho kuba iyo wibye ikintu uragitahana ariko noneho uzi kuba wari wicaye mu rugo urasenga hari n'igihe urarutare uzi ko noneho urarutanariye wajya kumva ku mumama 60 arazindutse ati runaka kuba yambara umwenda
nuko hari abandi bagabo yatwaye kandi sha kuva batandukana n'umugabo mu myaka ine nta nura kurunguruka ariko si ikibazo aguciye mu ijambo si bihanganishije abantu bagabo bataye mwihangane pe ndabihanganishije mukomere Yesu ntabwo igeze ava ku ngoma reka nze mbabwire kano kantu nicaka ngasoreze none ubwo se ko numva mushaka kubakurikiza Yesu abahige nyine ubundi reka nkubwire uyu mugabo impamvu mutuma ukurikiza abantu bose ashoboye byose reka nuko ibikomere by'abantu bose nta muntu wakomora igikomere wawe ushobora kuza nk'uko turi kumwe hano ukatwizeza n'ibitangaza ntibizakunde ariko uyu mugabo impamvu mumenyesha abantu bose iyo akubwiye ngo mu mwaka wa 2022 mu kwezi kwa gatanu mu rugero ku itariki ebyiri nzamanuka iwawe ni ukuri kwiyera aramanuka kandi yaje we ntagaza nk'umuntu azana ibintu byose akaza nk'imana niyo mpamvu mubwira ngo guma kuri Yesu afite byose se ntabwo uzi ko birimo ngo niwe mugabo w'abapfakazi kuki se yemeye kuba umugabo w'abapfakazi kandi yari umuntu ni uko yirengera ibibazo byabo byose ese ngo ntiba mwishyingiye mushaka kumwiherereza ubwo yabwaza ubwo uvuze gutyo washatse ko bango Mariana Yosefu nabo ntibashyingiwe none se Imana iza gutera Mariya inda hari ubukwe bakoze yaraje mwanga ngo ayemwuka wera ariko tuzi ko bateranye inda ariko si ubwo se urumva nyine bitaba bivuze ngo barishyingiye mwuka wera yaraje ajya kwa Mariya Mariya yari umuhungu Yesu ariwe Kristo yego ariko abantu wenda badakijwe kuna bango kuki ngo Mariya yatwise ngataraba ngo kwa Yosefu bivuge ngo twebwe ntabwo twaba dukoze ibyo byaha ahubwo Yesu turimo oya ariko ribu urayikunda ntabwo kiwuko ntabwo yabasha ntabwo yahatinya ushyiramo ribu cyane cyane kandi yita ku bantu yita ku bantu nayo iragerageza uko ishoboye inda kawe kawe ushobora ukabwira Yesu ariko ushobora no kujya kuri ribuka kavuga oya ariko Cyprien tukiraho nta kintu kumarira reka njye nkubwira kano kantu reka mvuge kano kantu gato natwe hari igihe tugera tukarenganya n'abantu none se abantu niba baturebera mu gihe turimo tubarenganye niba bambona mu ijipo imwe bakaba babona ntajya nkumuramo kano gapira ntababuza kuvuga kandi ari byo babonesha amaso yabo ikintu nshaka kukubwira agaciro ni igifite agaciro ni ikimana yatuvuzeho kirusha agaciro iby'abantu batuvuga ariko nanone muri iyi minsi ndi kubwira abantu rino jambo aba bantu impamvu batuvuga ni uko bazi ibintu bitwicariye none se niba babizi ko n'umubyeyi yahoraga yambaye ikanzu imwe bari kuvuga iki kindi atari icyo babona bagombaga kubivuga ko nibyo babonesha amaso kuko ni abantu kandi nicyo gihe barimo nawe nicyo gihe harimo iyo abantu bataragufataho ijambo ngo buri wese akuvuge uko abibona ntabwo Imana yaza kugutabara mwanyuma tugafata iki cyifuzo cyo tugasengera uyu mugabo akagaruka oya ntabwo wasengera umuntu ngo agaruke kandi nyir'ubwite atamukeneye ahubwo wasenga iyera igaca inzira aho zitari ikamuremera icyo yifuza rata abantu umva kano nari ndi kuvuga ntabwo ndagasoza ntabwo nari ndagasoza mu nzira ibihumbi Imana ifite nta nzira n'imwe irimo yanjye ntabwo yayibuje nta nzira ubwo yanjye irimo kandi yarayiguhaye oya oya mugane ahubwo wasanga ngo naribye cyangwa naribwe ariko ubwo igihe kirageze cyo kujya ahubwo noneho ushobora kuba waribwe ahubwo niba gutarurira ubatwaye ibyawe ntabire kuri mu zira hari ukuntu ubwo wowe wibwa bakakwiba ariko noneho bagira ibyo gaciro wenda bakavuga ati twashaka kuzamubyaza kugushinga akabari noneho babona bidakunda bakagutaho ariko ntibivuze ko babona ko undi muntu guha gutora hari umuzana nawe ushingiye avuga ati ngewe nubwo nubwo adacuruza akabari ariko yamenya kuvuga Imana reka mutora oya reka nkubwire nagaruka kumushyigikira none se reka nkubwire niba baratandukanye akaba yumva umutima we utakimukeneye uri kugira ngo abwire Imana ngo yongere imugarure kandi azi ubuzima yamucishijemo niba umuntu yabonaga amafaranga ntamwiteho amuhamagara agaruke uru rubanza bari kuzane nuko waruca nuko wabwira ati abantu niba bane none se ubwo urabona wabwira umuntu ngo bana n'umuntu udashaka ega Cyprien nibyo nakubwira ngo iyo utarabana n'umuntu ntabwo wamumenya uwo babana turamuhende waba ugiye gusenyana none ubwo wasanga ari we wari we ubwo ni we wari we ahubwo nage amahoro masa ni ukuvuga ngo iyo abantu bazi ibintu bikwicariye bataramenya ikintu kikwicayemo buri wese agufataho ijambo akakuvuga uko abyumva akakurebera muri kamera y'isi apana iyi kamera mwadushyizeho hano oya hari kamera y'isi iyo bita jomeri akakurebera mu kirorirori yajya kureba uhagaze wowe akajya abona uracuramye aho kugira ngo abone umutwe akajya abona amaguru yawe aho kugira ngo abone wambaye umwenda mwiza akabona wambaye ibintu bimeze nk'ibihu icyo gihe aba ari kureba ibintu byose bikwicariye
arebesheje kamera y'isi ariko turashimye imana yuko irebesha kamera y'umwuka ikatire bikabona duhagaze neza ya iba haba higiye cyo kwiga ko Yesu yigeza abambwa kugama mu masharite yego hakaba higiye twibuka ngo Yesu twibutse neza ko hari igihe wigeze ubabarizwa ngewe ndabyibutse kuki ngiye ntakibuka ko hari ibintu byatambutse icya kabiri nshaka kukubwira hari ijambo umuntu asiga kubwiye akakubwira ati iri jambo rishye ku mutima ku nkingi y'umutima wawe akubwira ati ngewe ndagiye kandi nzarinda mpfa ntongiye guhuza amaso nawe cyangwa mu buriri bumwe ubwo icyo gihe mvuze ngo agaruke agasuzugo kakiyongera ego ikirutare ari wowe nawe wasuzugura nange namusuzugura kuko ni Imana cyo nkubwiza ukuri natanye bwira tubwo gusenga ndabyihorere ngiye kumusuzugura wa mubabara wose yanteye kanze nk'umwegereza rero ikiruta reka nigumire mu gakiza niyo wenda n'uwo mugabo ndi ntamubona n'ukuri ndi mukuru ngiyewe ntago nababazwa nuko ntabonye ndi mugabo wa Kristo ajya mba hafi angenere ibinkwiye hanyuma se reka dukomeze gasaba ko muri iki kiganiro cyakuyebeye uzi ko uza kuba umusore mbona wari kuba wari ugiye guhita ufatiraho oya hari ukuntu akurebye oya hari ukuntu umurebye ndebye nsanga wambaye kashipaho iyo nsanga utayambaye mba mise ntekereza ikintu iyo kashipaho yo nayibona none se urabona umaze ubwa mbere nabona umunyamakuru amara amasegonda 40 ari kureba umuntu atari yavuga ibyo bintu bibaho none se reka maze nkubwira ibyo niba ari icyifuzo umugiriye nyine urumva niba ari iki reka mwese muteye impuhwe wenye ntago ndi mwese Satani yarakaye ntabwo Satani yari kurakara ahantu nk'aha abantu ubu Satani yashinyitse kabisa aravuga ati byanze bikunze ati uyu mugambi ndawicaramo ariko ati Imana idutabare idutabare abanzi bacu bagihari kugira ngo abone kugirirwa neza n'Imana mu maso yabo ufashe umwana nkaceceka hari akaririmbo korari yaririmbye ni kuki wabyemeye mana nyagasani iby'akababaro ni kuki wabyemeye ijya yemera ko bitugeraho nyine kugira ngo tuzabone ubuhamya ntunabaruza nabarunabaye ntuzasubize mu mibabaro yanjye tuvuge ngo umubabaro ndi kuwuta ntabwo ngomba gusubira iyo mvuye ahubwo ndakomeje mbere oya ni ukuri oya none ubwo hari undi waremye ngo iyi si y'imibabaro turi kuyisiga nyine imibabaro iri kurangira dukeneye ibitadutera imibabaro nyine mbese umwe ubuzima yabayemo umutera umubabaro uri kumva yakifuza kuwugumamo oya n'umurimbyi yavuze ngo ntitukamere nk'imbwa zisubira ku biro kwemera ibisubizo byose mukeneye by'iyo munsi mutari kubona iyo munsi tubishyize mu biganza by'imana ukabyakirira mu ijoro oya ukanashyizemo ntabwo ari keza dukeneye n'ibyo mu isi bikanza bikaza tukanareka abantu ko amasengesho twasenze nari sawa ngo tukabyakira mu ijoro ubwo bivuga ngo ejo turabyuka tugenda oya none se ko biravuze ngo tukiri mu isi dufashe igihe mu ntambara izo ntambara zigomba kubaho yego ariko nanone ntabwo bivuze ko nase ukora muri ibyo avuze ngo ubutayu buzarangira nyine ibi byose bizarangira tugere mu bundi bwiza ariko nabyo dukoma kubicamo iyo giti ntambara igashira igihe gitumura bugacyava noneho nacyumbirwa umutwe wanjye muri rwa rubavu rwa Yesu bivuga ngo nibwo turamitse mu rubavu umubare kugiye ugomba kubanza ukarangira mu isi kuki se biri tubwira ngo ubukire n'icyubahiro n'ibyacu tukabona guhabwa ubugingo habanza icyubahiro n'ubukire ntabwo ubukire turabubona n'icyubahiro ntabwo turagihabwa kugira ngo tubashe kwakira ubugingo tugende kubitegerereza yego undi yaravuze ngo ntihaza buri ntambara ntabwo amahoro azahora keretse Yesu atsembyeho urumva nyine intambara ntago zabura umudamu wita amasharirene hagira ngo amasharirene ngenda muzi amasharirene ntabwo kuri televiziyo ndamuzi bisanzwe ngenda muzi cyane ariko sindamubona amaso ku maso ndamuzi mama shaka ndamubona ku maso ngenda muzi ku ma social media ariko sindamubona live uwakubuza nawe mwaza okay nta kibazo kuko mwenda bafite ibikomere bimeze kimwe mumbwiye ngo ndamukomeje
Nu am obiectiv. Mai e mult comerț. Am ieșit atât rău, rândam o comerț. Asas. Ani mă trăiesc chiar cum susos asta ma. Ui. Da jurango, mo senge imani hinduri bine. Co imani gomba cu hinduri. Nu este cu ibișovaie. Gatu care tu fugi imani hiveri. Bunici tigani imani ichai. Iba iombis. Iba mă zic cum îndoi ducene. Da chiar mi coro senge la bar. Nu mă susam. Prin a du senge pe. Ndabantana nababwira ngo cyane bakomerere mu mwami Imana kuko Yesu niwe rufunguzo rw'ibibazo dufite wowe ushaka kongira neza none ejo ukicuza niko tewe yaririmbye ukongera bati ndicuza impamvu namumenye ariko Yesu umwaga ajya yicuza impamvu yamenye umuntu yabo yaremye umuntu cyangwa se impamvu umuntu wayo yaguye mu byahubwo arwanisha cyo kugira ngo amugarure aho yavuye rero nshuti zanjye abantu bari bababaye mufite agahinda k'ubukobwa k'ukuntu nyine hari umukobwa tubwiye ngo yambaye inkweto idasa n'indi mwihangane mukomeze muyambare igihe nikigera muzayamburwa mwambare inkweto nziza ariko bira byari ubuhanuzi kuri uriya mukobwa avuze ko yambaye inkweto idasa n'indi ariko reka nkubwire muvandi yari yarabuze inkweto ntega amatwi ibaza uri nk'umukobwa mukuru ugahura n'umusore ugutereta wambaye inkweto idasa n'iyindi si ikibazo ariko rata n'ukuri wihangane yewe muntu wambaye inkweto idasa n'iyindi ndagukomeje nyagasani yarabihinduye nyine ariko pe shimi imana ko yamuhaye ndi nkweto ariko muhe ni nkweto y'umubiri kuko iyo nyine yo kuguru ntage kwi hari nkweto ikenewe ariko imana iyizane reka dusenge imana mbwira abantu bababaye nyine ngo mukomeze tubabarane ariko tunishimane Yesu niwe rufunguzo rw'ibizaba turagushimye imana yera urakarama uri kristo tugushimiye imbaraga ugira n'urukundo rwinshi imbazwa mbere yuko ibi byose bibaho twavuze wabanje kubaho niwe wabanje ni nawe uzaheruka nta muntu uzaba imbere yawe nta n'uzaba inyuma yawe no ku mpande nta uzahaba ni wowe kristo wenyine shimwa kristo nsengeye umuntu wese ufite umubabaro yatewe na mwene se hari abantu bafite agahinda batewe nabo basenganye hari umuntu ufite agahinda batewe nabo bashatse hari n'abatiwe agahinda n'umuryango bavutsemo ariko nzi neza ko nyiri ibihe ushobora byose atubereye maso haleluya nyemerera imbaraga z'umwuka wera ziganze kuri aba bantu manuka ubamanukire mu gihe kigoye aho babona ibihe byabaye ntabyo Haleluya. Uri hano hantu rata data. Uri kumwe natwe. Uri kumwe natwe Kristo. Imbaraga z'umwuka wera zimanukiye mu bantu. Imbaraga z'umwuka. Reka ijambo ry'ubwenge ribabeho. Bahesheje ihumure kuri iki gihe cya none. Bakire kugubwa neza Kristo. Mwami begere ubemeze neza ko ujye utabara utagira kirengera. Bivuge ngo igihe cyose ushatse gutabara. Ujye utabara. Ujye ukura umuntu mu mubabaro. Utabaruka n'insinzi. Akongera akishima. Ushimwe ko hari abantu ugiye gukuraho umubabaro. Ushimwe ko hari abantu ugiye gukuraho agahinda. Ushimwe ko hari abantu ugomba guhindurira ubuzima. Haleluya. Ushimwe. Ushimwe Kristo yuko ugiye kutugarukaho ubundi bushya kubera ko ushoboye byose. Ushimwe ko uzirikana. Haleluya. Umugambi wawe ni mwiza. Haleluya. Nyemerera urengera ababyeyi. Babuze ubarengere ngo bacumbika. Ijambo ryiza wigeze uvuga. Uravuga ngo utagira kirengera zaguhungira uzamugira Imana. Tabara ubwoko bwawe. Nyemerera bano bantu bagirire neza. Mwuka w'Imana babeho. Kandi Imana ntutinde ku buzima bwawe. Abantu batinze bafite ibikomere byinshi abasigaye nyemerera wihute ku buzima bwabo bagirire neza kandi ubahumurize mu gitondo cy'ihumure buri muntu wese icyo wamusezeranyije abashe kucyakira kandi ndabizi neza ko iyo umanukiye gutabara nta muntu utuma ntashobora ko atuma marayika kaza nabi ariko iyo wimanukiye umanuka utabaye utabaruka n'insinzi ku rugamba kubera ko urashoboye rata haleluya uri umugabo kandi uri intwari ku rugamba Yesu shimwe ndagutangarije mumenye ngo hari ubutabazi bw'Imana uriwe kandi uje kubaka bivuga ngo mwami Imana amanukiye kukubakira nubwo bigamba Yesu shimwe ndagutangarije mumenye ngo hari ubutabazi bw'Imana uriwe kandi uje kubaka bivuga ngo mwami Imana amanukiye kukubakira nubwo